Bakomangomanga. Sasa bite se? None se uje gukora iki kweli? Nje kukureba se, ubona si binzanye? Ibi ngibi se nibyo byatuma uva iyo yose uje kundeba mu rugo? Nahabaririje, mbabarira pe, mbabarira. Sibyo? Urabizi ibintu wankoze, urabibona nawe. Reba aho inda igeze. Kuva uyinteye nkabikubwira sinongeye kukubona, warankwebye. Ariko umva nkubwire. Ariko papa narakabyeho. Wowe gushyigikira iki papa? Ariko ntabwo ari cyane. Bivuge byose urabizi. Aho ubundi wowe ushinzwe iki muri uru rugo? Papa arakabye. Sajya ubivuga utabishaka kubanza ukavuga ukuri kose uko kumeze mwana wawe. Ndamukoroniza yose ibyomba agakoropa kukubura. Umva mbabarira wowe ugende kuko ngenda ndaguhamagara. Kandi hashize amezi 9 yose utampamagara. Ntaho njye. Umva umbwire ngenda ndaguhamagara ni ukuri urabona ubuzima buri ahangaha hanze. Kunyeskoro kubweskoro bwawe ndabuzi, ndava ngezemo. Ahantu ndi buke. None se hano se uzajya urara he hano? Nushaka undaza inyuma y'igipangu ariko singenda, ntabwo ngenda ntarabyara. Ubundi hano tugira uburiri buryo, uburiri bwanjye nkagira n'uburiri bw'amatungo. None se wowe urabona waraye? Ntacyo, ndicara hanze hariya hanze y'imiryango yawe niba inarimo. Nyine ubundi wanjyanye mu rugo. Umva mubwire, hano hantu rero urabizi nta nubwo ari iwanjye. Guhagarara hano uza hano ndetse nza nkushaka. Nta nubwo ari iwanjye. Ntabwo ari iwanjye. Ni iwawe abesikoro b'i Kigali ndabazi. Muzi ko nakujyanye hariya hantu, nari kukujyana hariya hirya. Ntabwo wongera gusubirayo. Aya mama nawe arakabya. Ariko mama, uba ubona njyewe nari umuhungu w'umusitari mwiza. Uba ubona njyewe sinavamo umukwe wawe mwiza. Wakwicaye hamwe nawe ukareka gukabya. None se sinavamo umukwe mwiza? So umuntu ugukomanga ni iki? Sinavamo umukwe mwiza se? Genda urebe. Ubuzima bw'i Kigali buragoye. Kandi urabona ntabwo twapfa twese kuba hano hantu ntabwo hatubereye. Nakwijeje ko nkwemera ko nza kujyana muri Amerika tukajya kubayo, ariko wagiye ukihangana n'ubundi ko uriya mwana azavuka, yamara kuvuka tukamujyana muri Amerika. Erega sheri, ikibazo mfite ntabwo cyumva. Nta hantu umwana azavukira. Aravukira he ko no mu rugo banyirukanye aravukira he? Mbareka nkubwire, kubera abamo hano abamo n'imbwa. Hano abamo imbwa. Imbwa ni imbwa zazindi zirya abantu. Ushobora kubona zikurya hano kandi bikakubabaza. Oya nta cyiza mbwa zindi. Ntabwo ngenda reka, ntabwo ngenda ko ngenda. Ari mu mpyisi. Indye nyirire ndi iwawe ntacyo. Sheri reka nkwereke. Harimo ingona, ubwo hano nigeze gutungamo ingona. Ifite ibintu byose, ingona kiba mu mazi. Oya wimbeshye. Ifite uruzi. None se naje kubasura ntawe urisohokera. Uyu ni mubyara wanjye. Mubyara wawe? Ese kutamuzanye mu nzu ukamuheza hanze? Niko nabanzaga kumuganiriza. Uwo ni nde se mama? Ni mubyara w'umugabo wawe. Mubyara w'umugabo wanjye. Mubyara w'umugabo wanjye. Mubyara w'umugabo wawe. Tutamuzi. Nawe? Karibu mu muryango. Mubyara w'umugabo wawe ntabwo umuzi. Ariko ni mwiza. Nga. Big Sasu. Ariko amagambo yawe wowe sinzi. Ndakwemera. Uranyemera ariko wowe unteranya n'umugore, umuryango warawumaze aho kubagabuza imiryango. Uri kuba mitsingi. None se njyewe simba nguhishira ba bagore bose mugendana, ba bandi baba bagenda ubajyana mu marogi, simba nguhishira. Dore mubyara wawe aradusuye. Nakora abasuye. Nanjye ndi umushyitsi. None se ko mbona atwite? Uyu ni mubyara wanjye. Ukaba uje kudusubiza isaha se ko hatari yabaduteguje ngo tumwitegure se? Ubu ndakuze ngize imyaka 10 n'ingahe ntawe nzi. Mwikwivuna. Ubundi wasanga ameze nka Mariya. Mariya nawe ntabwo yari azi papa w'umwana. Ubundi wasanga nawe ameze nka Mariya. Kumbe ujya wemera Bibiliya? Sinkwemera. Bibiliya, muri Bibiliya. Nese razazanye n'umugabo kudusura. None se Mariya yarazi umugabo. Ako si wowe uramuvugira. Ko papa ubundi wowe rata watubwiye. Uyu ni mubyara wanjye. Ngewe barimo baraca ikibazo cyanjye hejuru, ariko muri ibyo muri kuvuga nta buryo tugiye kureka tugumye tuganire ibibazo binarangire, ibibazo bive mu nzira, badadupresente uyu muntu atubwira ngo mubyara we, uriya ni mubyara we. Kandi urabona aranatwite. Ariko baranabyarana. Kumbe erega amabuko ababizi. Barabyarana. Uyu ni mubyara wanjye. None aragutwitiye. Oya, none se umwana. None se kubyemeje ngo ababyara barabyarana. Ngo amabuko ababizi. Umwana ni wa papa we nyine. Ni wa papa we nde? Nyine. Papa we nyine. None se hari umwana utagira se? Yewe rero mwe kuncaga munamvunira ubwonko, mfite umutwe umwe, ntabwo ibyo bintu byose byakwirunda. Ngenda ndashaka ko munyemurira ikibazo. Nikimara gukemuka shaha dutahe. Ariko sheri, none se mama wanzuye ko ari ugutaha? Se ndakubwira oya mama nagava. Sinakubwiye. Ubundi Big Sasu kuri uyu musozi wose baramuzi, ni umusitari. Sibyo? Nakubwiye mutahe, sinzi impamvu utumva. Abagore bose ni ab'umwami. Ariko se mwana. Uyu si umuturanyi wanyu? Turaganira namwe ikibazo turagikemurana, uyu muturanyi agiwe. Ariko njyewe nibyo, kuko njyewe nkunda umuryango wa Big Sasu. Nkunda n'umugore we. Nta kibazo bigenda. Ngende sheri. Umwumvira. Ngende sheri wawe. Umuturanyi mwiza. Nyamara uko ngenda narakubwiye. Ntabwo narakubwiye. Ariko wajya uvuga ibyo narakubwiye. None se sinkunda umuryango wanyu. Uriya muturanyi arambangamiye, ariko igihe cyo ushaka ni uko ushaka ko munyemurira ikibazo rwose kikarangira, kuko ngenda arambiwe. Baramubangamiye. Umuntu kwita sheri aba akubangamiye. None se niba ari ugukoromoka k'umuntu ugiye nabizira. Ugiye kubizira mbwa nayiteza. Cyangwa upfa kubona nakwe mukajya abona ko nakwemera n'abantu. Rero mureke mbabwire, ibibazo ntabwo byakemuka gutya. Ntabwo dore mubyara w'umugabo wawe arahari, ntabwo ibibazo by'umuryango dushobora kubijyana. Ese uragira ngo mama agende? Ariko uvuga ngo agiye kugenda. Ikibazo tuzongera tugikemure, mama wawe aragenda ajya he? Ngaho se nagende mubone. Ati umugabo ye namuteba mujyana. Sibyo, reka mbabaze. Ubundi ko murimo kuvuga ngo ndi mubyara we mwabikuye. Mama simvaha. Ubu naje nje. Waje se uje mu rugo rwanjye. Uyu mugabo wawe yanteye inda. Ntabwo ndi mubyara we. Iyo gutwite ni iya Big Sasu cyangwa ndaruka. Uyu mwana na oya. Ariko ntapfuye. Napfuye umwana namushyira he? Papa arapfuye mama. Urwo nategereje, urwo narindiriye. Papa we! Urwo narindiriye. Yewe nubwo uri indaya nagupfamishe papa. Ngwino n'aba bana twabarera. Big Sa. Ayiga mana we. Big Sasu wapotoka. Niko Big Sa. Urwo narindiriye. No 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 no. Yo ukahangiza.